Mata ni kumwe na nyarwenya bagenzi banje duhura mu itsinda rya RCC ni kisha. RCC ni Rwanda Comedy Club. Rwanda Comedy Club. Eh ni ihuriro ry'abakomedien. Hari ikintu tumaze iminsi tuganiraho muri no minsi. Ura mukobwa urabona wa mukobwa muri Miss Rwanda Josiane. Josiane uramuvuga icyo? Eh Josiane icyo namuvugaho. Ewana. Ya sana mvuga iki mwana neza reka ndebe yuko nyibona Josiane nge icyo namvuga nuko nyine ari muri Miss Rwanda gusa eh none eh urumva se ubu ntago uratangira kugira urukundo ntugisige rya mukamurota naba nabuze ubwenge ndagaza Miss Rwanda iryamye urota nde eh urota nde muri Miss Rwanda akareka kereka ngiye muri Miss Rwanda zashize zo bashize zashize nyine tubwire zo izi myaka ishize ba Liliane icyo myirota Liliane ariko nawe nabwo yapfa kunkisha ikazi eh oyo urya myirota nesha muri Miss Rwanda se warota Josiane koko reka ariko icyo twavuga uriya mukobwa abantu bamufana twe turamufana gusa tweho twakunze ntago ari marayika abantu bavuga ngo niyaba misi ngo niya ntago ari marayika yego sinabasheriwe kuko nyine atari marayika ariko ngende umufana we afite azajye no muri Miss World niyo batora Miss Rwanda ariko azajye nko muri Miss World aduhagarariye kuko hariya iyo ugiye uri nk'umugandi w'umwimerere abantu ubona amanota menshi niyo mpamvu abari abacu batabonye amanota abacu ngo bagereyo babashaka bakababura kuko ari n'akuma bacamo akuma gasona bitandukanye bitewe n'ukuntu ubundi abakongomani bariyakiri kuko iyo aciye amakuma kari imyoza ariko iyo aciyemo umunyarwanda wisize kwa kundi akuma karira nk'akabonye zabo kuko abashashagirana byatari oya nyewe bata ikintu navuga kuri Josiane navuga ibintu bibiri Josiane ikintu cya mbere navuga nyine umufana we kabisa naramutuye nimero 30 agomba kuzaba Miss kabisa icya mbere buriya na Miss Rwanda igibura gakoryo nkuko hari igihe hari umuntu wa trendinze bitaga ngo Miss Gisa yarateye nk'iki noneho ni ukuvuga ngo iyi Miss Rwanda 2019 twabonyemo Miss Josiane yagaragaye yagize ate yasitaye ubwo redi ni Miss G7 ariko rero sasa urimbwa ni ukurara mu nzu wawe ariko mbabare kubikubwira nibaje n'ibisebe arazamo na Tom Cruise wowe waramubwa iki Tom Cruise ngo yize imyaka 7 ariko ikigaragara akomeje icyo yakoraga ngo mu myaka 7 yose yize ubijya akora kwa muganga ngo apfuke ibisebe ukibaza kwiga imyaka gupfuka mbata byakundanira gupfuka igisebe imyaka 7 ishye amafaranga miliyoni nazamo miliyoni ugiye gupfuka ibisebe ubwo rero niyazamo Josiane n'igisebe na Tom Cruise arazamo ariko nyine kintu navuga kuri Josiane n'uko Imana mbata ejo ngira ngo n'ejo nabonye ubutumwa bwe ariko umbwira ko namufasha muri iyi minsi urazi ko ngiye ngo ndagufasha abantu Josiane Imana nshaka ko ubufasha nshaka ko ufasha cyane rwose nabundi ufashe nanjye ambwira ngo niba byashoka ko twakundana ariko ndi kubyigaho n'ubu niba mvona meze gutya ndimeze nk'uri mugenda ariko ndi kubitekereza Josiane okay kumwemera nshobora kumwemera nta kundi nanese wabigi inda yawe nini yakunaniye ntabwo ari iby'inda kuko nawe kimugenza sinzi ko agiye muri Miss Rwanda atari indi mujyanye ariko urumva dujwe n'inda twembi ntabwo byashoboka ariko mata urwo rugo ntabwo rwakomera ahubwo konese tuvugisha ukuri nawe arabizi ose ari muri Miss Rwanda abikwiriye arabikwiriye kuko yarakoze yakoze iki se yakoze iki yarasitaye rega noneho niba aribyo ngibyo najye Nyabugogo zantu bazitara Nyabugogo cyangwa ashaka kandi hantu ajye ngo mwishyamba abantu yiruka aya ntabwo byashoboka mbata ariko mbata hari ikintu twitiranye ariko ntubishe ngo asiga akundana na Nike mukunzi ni uburyo bwo kugira ngo akore comparison si urukundo ni ukuvuga abantu baravuga ngo Josiane ngo nta cyongereza azi ngo abandi ba Miss ngo twatoye ngo baraduserukiraga bakajya hanze honestly atarimo joking Josiane abagiye hanze bo ikamba bararizanye baretse umwana w'u Rwanda kure ya Rwanda ya nawe bakagenda sinumva abantu bamurwanya ntabwo mbumva kabisa hari umuminsi uherutse kohereza hanze yagiye muri conference kuduhagararira inama yari gutangira saa tatu yagera saa saba bamuhaye GPS ntazi kuyikoresha kuki Josiane atabyigishwa
Nimero 33 tuyiriho rwose. Millionaire. Tuyiriho. Aba twayiva. Urabye neza waje kubona ko Josiane afite uburyo ahuje ingeso na The Ben. Wowe na The Ben bahuje iki? Bahuje ingeso na Medi. Na Diamond bahuje ingeso. Gute rero. Josiane ndagusa na Diamond. Mukuntu since. Amaso oya. Cyakora cyo. Aya ndi kwerekana umunwa naho ya. Ariko iyo ubonye icyo bahuje nda na The Ben. Udakeka ikindi bahuje ubustari. Ni ubustari ati kuvuga mbatu babariye ndakuzi. Aya. Afti bounce. Ajya ku kibazo mfite nge hano mbata nje mara nibaza urakoze kunyuta cyo kintu. Josiane bamuhaye bounce ryiki. I bounce rindi bounces. Ariko ngigitanga tuskibosa kugira ngo ugire bonsa ari baryambaye jire rifite na bira bintu byabigenewe byaba biteye imbere akaba afite wenda n'indembo tu nki bonsa ariko umuntu urinda Josiane bigaragaza ko afite ibibazo byihariye ewana nuko bagaragaje ko Josiane afite ikibazo gikomeye ntago ari cy'umutekano gusa no kumubiri ngo iryo bonsa ngo rihora na muti w'ibisema hanga aho Josiane akomerekeye ni wari mushyira n'abasifuzwa kundi musifuzo zakatashyiraho ariko agatonga ho ni mugirikire mubwire abakurikiye Flash TV by'umwareko niwe mbara abafana biwe mukurikiye mugirikire mubwire ye cyo twabwira abafana ba Josiane n'aba Miss Rwanda byose bari kubikurikira bari abakuyemo ntibagira ubwoba umukobwa rega bamukuramo akanarira ngo avuye muri Miss Rwanda abakobwa bose bari ba Miss mpunga ari Mister nyine niba uri Miss urugero nkanje ndabahagarariye mu basore uri Mister wiwanyu urumva uwo mukobwa nawe ni Miss uriya Josiane ni Miss Karongi abandi ni Miss buri wese bafite Miss wana uri umukobwa wese ni Miss rero si none nawe niko byumva nkawe uri Mr Mbata uhagarariye iki Mbata zose oya Mbata z'igihugu utagiye kuganira nawe Bulldoge ngwe nawe ni Mr Bulldoge arazihagarariye zose all the dogs je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je ne sais pas Evan, Evan, Josiane, ubwo nuko ndikubwira ngiye muri minsi ndi kumuproposa ko twakundana sine nabyemera neza cyane muri proposition. Cyane muri propose. Ubu muri minsi ndi kugira promotion ze rwose. Imana izabigufashamo. Hagatanga reka tubashimire mwese katukomeze tugende tuganira namwe nanone mbibutse iri ni itsinda ry'abakomedie ry'abanyarwenya ntago bagamije gusenya bagamije kubaka niyo mpamvu ureba ko ari abasore bakeye neza bakeye ku maso Imana ikomeze baho umugisha basha. Oh, stand touch. Nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kanditse subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda. Yes. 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 Ndamutazi Josiane. Yabaye nkishoka. Ewana ni Josiane. Ikintu cyose ni Josiane. Ni Josiane. Ngo ibigo byose iyo bagiye gukora nk'inama babanza bakavuga kuri Josiane. Mu gitondo yo. Bakora meeting z'amakampanis. Mu gitondo. Basigaye babanza Josiane. Mehi. Mbere yo gusenga babanza Josiane. Umva nyuma yo gusenga. Okay. Uriya mukobwa Miss ntakaraba Miss. Josiane uhataniye kamar rya Miss Rwanda uramuhaye aya mahirwe nkawe ndamuhereza position ntazi ariyo kugeza kuri uyu munota na I can't say ngo ni Miss cyangwa se si Miss ariko icyonzi cyo akakanye Josiane niyo yava mu uyu munsi wa none tuvuga nk'uyu munsi akava mu uyu munsi wa none navuga yuko ibintu atatekerezaga nibyo byamubayeho Imana
nukuvuga ngo we nawe ubwe ntabwo yabibelivingaga nago yuvaga ko ibintu byamubayeho bizamubaho ibigaragare ko ntabwo yabiteganyaga buryo ari ukuntu ugenda ukicara ugateganya ikintu ukavuga nibura bitewe nuko meze nzagera kuri urugero runaka ariko nka Josiane necereza ko kuba popular ku nguko byamutunguye and which is okay which is good ko yavuye muri humble background bitewe n'ahantu akomoka n'uwariwe n'abahana bo muri uyu mujanganye nabo naga ari ibintu byari byoroshye ariko necereza yuko nibura ubu ngubu umunazi Josiane Josiane uvuze bitewe n'abana ahanganye nabo hari umwana urimo nanjye nabonye numva yamvusha imyuna kabisa nubwo nkirijwe numva yankura mu mwuka nubwo nkirijwe ariko ubona ko bitoroshye cyane so wenda barimo benshi cyane bajye bageze ariko noneho reka turebe Josiane femme afite niyo yakabaye afite necheza ko ibyo bitangaza by'Imana Imana ishobora njye nk'ubu ngubu mushobora kuba muraho mubona ari ani turanga usanzwe ejo undi Imana ikankubita promosi idasanzwe ugasanga mbata aho uri uravuga se noneho ndamutelefona ko twari tuziranye ari umuntu uraho ngaho wa fake fake dutigitana you understand necheza ko ari cyo kintu cyabaye kuri Josiane ni gahunda y'Imana yari mufiti twese tutazi kwanecheza ko nabamwamamaza uyu munsi batamuzi batazi abenshi nibazi n'impamvu bamwamamaza ikigaragaza yari gahunda y'Imana yari gahunda y'Imana igupanjira n'abantu utanazi batanakuzi bakagukorera ubuvugizi ntumenye aho bivuye ntabwo umenye ahantu bivuye hagati Anita wenda nk'abakuriye ahantu bakurikiye Flash TV abantu barakuzi cyane muri industry by'umwihariko urubyiruko urubyiruko bikeneye kubaha bikeneye kubaha motivation ariko yo mu magambo ntabwo ari amafaranga dushaka ngo ubahe uri umuntu guha ijambo ryiza kugira inama afite n'amafaranga ntaribyo ariko byagorana umusaza ni danje urabaze nubwo ngo gira ijambo ubwira urubyiruko by'umwihariko abakigiye Flash TV nk'inama wabagira icya mbere ni ukukomera ku burere bahawe n'ababyeyi babo kubera amateka y'iki gihugu hari n'abatarezwe n'ababyeyi babo ariko bafite abantu babareze cyangwa se nawe ukagira hari icyo bita self control self control mu bintu byose ukora ukagerageza gushyiraho ikintu ntarengwa ari yego nawe uka discipline kugira discipline ikindi cya kabiri nibagirwe forget kuba abastar forget fame mukore mushaka gutera imbere koko fame it means nothing njewe muje mu mufuka wanje hatarimo kwinjira mu mafaranga ibyo nta kintu ufite yes na fame udashobora wowe kwibesha udashobora ejo n'ejo bundi kugera ku kintu runaka gusave ikintu runaka by the way n'abazagukomokaho nabo bazakomoka ni ikintu ugomba kubuildinga uyu munsi wa none ufite chance ukiri mutoya uri ugifite izo mbaraga zawe so forget about fame but ari ikintu abajene bagomba kumenya iriya fame izana n'ibintu byinshi izana n'ibibazo iyo bagomba kubimenya cyane cyane kubana b'abakobwa ati izina rizana n'ibibazo kuko abenshi hari abahagwa hari abaza yagira gutya abantu bamumenya akananirwa kumaneginga iyo situation kuko yari azi ko ashaka izina ariko rikazana n'ibibazo so Anita wenda ntagushyira mu ijambo nkawe wabigenje ute kugira ngo ugere kuri iyi myaka ugeze mu kurumba ntabwo ari mikeya oya ntabwo ari mikeya murabibona namwe ntabwo ari mikeya muranabize nabigenje nti nibyo ngibyo nakubwiye nagerageje kwirinda mu buryo bwose bushoboka ku bintu runaka ariko akazi nkagakora nk'uko ngomba kugakora yego kandi ikindi bakirinda gusuzugura akazi buriya njye sinigeze nsuzugura akazi natangiye ncuruza nacuruzaga za wapi pani bino birungo bashyiramo nkava hano nkafata ifite nk'ikirungo nk'agapaki k'ikirungo nkajya gucuruza za Nyabugogo you understand mbe gusuzugura n'akazi akazi kabi kashobora no kuguhesha akezi yes so Anita reka tugushimire nizere ko ubutahani kongera gukina tuzakubona kuri Flash TV urabizi ko uri umuntu wanjye ndahari main bamba nawe utarakanda subscribe kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda.